Uyu ni umukobwa witwa Dusingiza Imana Elina utuye mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Kageyo mu kagari ka Muhondo ukomeje gutabaza nyuma yo gufatwa ku ngufu naso umubyara nkuko asobanura uko byagenze kugira ngo uyu mubyeyi washobore kuba yamusambanye. Naruka muri famiye mama wanjye na papa wanjye baje gutandukana, twebwe abana bato yadusigarana na papa. Papa aza kugira ingeso mbi, aza kumfata ku ngufu mfite imyaka 13. Bikimara kuba ugeze ubwira inzego z'ubuyobozi cyangwa ugeze ubimenyesha mama wawe, n'ubwo rero atandukanye na papa wawe yuko papa akorera ibyo ngibyo? Aya mama wanjye ntabyo namubwiye, umuntu nabashije kubibwira na ba dokiteri bonyine baza gusaba mama ko twaganira, ariko ndaguma ndabimuhisha kuko ntago ari njye papa yarabikoreye, gusa hari na mukuru wacu yabikoreye, we babana nk'umugore n'umugabo kuko we yari yarabyakiye. Barabana n'ubu? Aya bashize igihe gitoya batandukanye, kuko n'icyo gihe abinkorera uwo mukuru wacu nibwo yaramaje kugenda, kuko yakirangiza amashuri yahise yigendera ntago biduhuje mama na papa. Nta kuntu yabikorera umwana wa mbere ngo abikore n'uwa kabiri, ni ibintu nyine biri mu mutwe we kandi nta kibazo cyo mu mutwe kimugaragaraho. Naratinye bitewe n'impamvu nyine yuko na mukuru wanjye byageze nyuma aza kurega, ariko ntibyagiye icyo bitanga, tubona nyine ni ibintu bisanzwe biri aho. Yaragiye arafungwa iminsi ibiri, umunsi wa kabiri ahita ataha. Akomeza agaragaza ko kugusambanywa na se umubyara kuri ubu byamuviriyemo kwanga, ndetse agasaba ko inzego zakagombye kwinjira muri iki kibazo mu maguru mashya maze agahabwa ubutabera. Ndi icyo numva cyakorwa, mba numva yabihanirwa, kuko kuba mba mu muhanda ingera aho nkagera nkumva nshaka kwicara mu rugo, ariko iyo ngiye nk'ahamubona birambangamira. Nta nubwo najyayo njyayo, ariko nshobora kujyayo singere no mu rugo atari uko ntakumbiye abaho n'umujinya. Yamba numva igitsina gabo nyine ntago mbiyumvamo cyane. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye na se umubyara maze ahakana ibivugwa n'uyu mukobwa we mu magambo ye agira ati: ibyo bintu ni ibintu by'ubuvange cyane, hari ikibazo ni nacyo nashwaniyeho na mama we, turanaburana turanatandukana. Kuri mukuru ariko ku mwana nari narabyaye imbere ntago ari bavindimwe duhuriye kuri njye. Ni ibyo bitekerezo byose agenda bikura kuri mama we, kuko ubundi bana niba hano ariho aho byagiye bituruka kuri uwo mukuru wabo, naho nyina yigeze kubinshinja gutyo turabura. Tukaba twahise tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Gicumbi ariwe Nzabonimpa Emmanuel, imaze avuga ko ibyakozwe n'uyu mubyeyi ari amahano, gusa anagaragaza yuko nk'ubuyobozi bagiye kuba bakinjira muri iki kibazo mu maguru mashya maze uyu mwana akabona ubutabera byihuse. Icyo igisaba kujya gukikemura ni uko duhura nawe tukagikumbura, kuko nk'ubuyobozi nta mpamvu zo kutamuburenganura no gukurikirana uwo mubyeyi wakoze ibyo, ariko tukanabwira n'ababikora ko n'ubundi ibi byaha byo guhohotera abana ubundi ntibisaza. Ubwo rero na ngombwa ko tubwira n'ababikora ko bakwiye kurya bari menge, kuko inzego z'ubuyobozi nicyo tubereyeho n'amategeko ntabwo tuzabirebera. Ni amahano n'ukuri. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Ni kuri wa mbere nibwo Kaminuza East African University Rwanda yatanze amahirwe ku banyeshuri basaga 108 baturutse mu bice bye bitandukanye by'igihugu bagiye kwiga mu mashami agiye atandukanye ari muri iyi kaminuza. Aho bamwe mu banyeshuri ndetse n'ababyeyi baje baherekeza aba bana bagiye bagaruka kuri aya mahirwe bahawe bagiye kuba biga muri iyi kaminuza. Ndi mu babonye full scholarship yo kwigira kuri Kaminuza ya East African University. Byanshimishije cyane kuko nayitsindiye, nayikoreye. Byari binejeje ko badutekerejeho bakaduha ayo mahirwe yo kwiga kuri iyi kaminuza. Byanshimishije rero ko nayibonye ari bourse itazagira icyo nsaba, nabyo bifite icyo bizagabanya kuri depenses z'umuryango. Banahawe scholarship nabyakiriye neza, amahirwe yo kwiga nari nyafite ariko ntabwo yari vuba, byari kuzafata igihe kirekire. Bigiye kumfasha kongera ku nzozi zanjye hakiri kare nk'uko nabyifuzaga. Kuko nabyakiriye rero nabyakiriye neza, byatunejeje muri rusange nk'ababyeyi ndetse n'abana, kuko ni amahirwe aba adasanzwe. Kaminuza yaje gutekereza ku bana, barabahamagara ndetse n'amatangazo yaratanzwe ku bw'ibyo no ku ikoranabuhanga abana babashije kubibona,
Kubw'ibyo rero abana baje gukora ikizamini buri wese arigeragereza ahabwa amahirwe angana n'uko nawe yakoze. Hari abahawe amahirwe y'ijana ku ijana, hari abahawe amahirwe ya 50 ku ijana, n'abahawe amahirwe ya 30 ku ijana. Uko byari bimeze kose, nanjye nari mfite ubushake k'umwana agomba kwiga, byari na ngombwa kugira nzayashake mu buryo ubwo ari bwo bwose bushoboka, nkayabona. Ariko nanone ntaho kwanga amahirwe aramutse amugezeho. Ibyo nabyo rero byatunejeje. Umuyobozi mukuru wa kaminuza ya East African University Rwanda ariwe Professor Kabera Kariste asobanura ibya amahirwe yahawe aba banyeshuri. Murakoze cyane. Uyu munsi twatanze bourse haba school ya education, haba school ya filmmaking and production, school ya business administration, haba school ya filmmaking and production, haba school ya mass communication and journalism, yaba school ya industrial arts and design. Aho hose bitewe n'abanyeshuri ibyo batsindiye bifuje kwigamo, nyuma yo gukora ibizamini bitandukanye, abeza kurusha abandi bari mu byiciro bitatu, twabahaye bourse zo kwigamo mu mwaka wa mbere. Hari abazabona kategori ya mbere n'abafite bourse y'ijana ku ijana, kategori ya kabiri yabatsinze neza n'abafite bourse ya 50 ku ijana, kategori ya gatatu n'abafite bourse ya 30 ku ijana. Abo bose rero twabahaye scholarship. Akaba yakomeje agenda agaragaza uruhare rw'iyi kaminuza. Mbere na mbere nuko iyi scholarship yatanze mu rwego rwo gufasha Abanyarwanda, cyane cyane kubera ikibazo cya COVID cyahungabanije imiryango itari mike, gihungabanya ubukungu bwa batari bake. Rero twa nka kaminuza twifuje ko tugira impact muri society dutanga iyo scholarship, kugira ngo ababyeyi ndetse n'abanyeshuri muri rusange boroherwe mu bijyanye no kwiga kaminuza. Muri urwo rwego rero twifuje kuyiha abantu batsinze neza, ariko nanone baba bafite ibibazo byo kuba batabasha kwirira kaminuza ku buryo bworoheje. Ni muri urwo rwego rero iyi kaminuza ba nyiri ikigo bafunze bashyizeho iyi kaminuza ya East African University, bifuje ko batanga bagira umusanzu batanga mu kubaka u Rwanda. Ni mu gihe kuri ubu iyi kaminuza ya East African University ifite icyicaro mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare, gusa ikaba ifite n'agashami mu mujyi wa Kigali ahazwi nko ku Gisiment. Remi Ngabo, Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali. Uwanyirigira Janine ni umuturage w'umurenge wa Masaka ho mu karere ka Gasabo. Kuri ubu uvuga ko amaze igihe kigera ku myaka 15 asaba kugira ngo agire uburenganzira ku mwana we yabyaranye na Nzabarimana Abdara, ngo kuko ngo kuva ku myaka 2 gusa ngo ubwo ubuzima bwari bumeze nabi ariho yahisemo gufata icyemezo cyo gufata uwo mwana akamuhase, ngo kuko atari afite ubushobozi bwo kumutunga, ngo kubera amikoro make bafite kuva icyo gihe. Ngo none ngo ntiyongeye guca umwana we iryera, ariho ahera asaba ko yakongera kugira uburenganzira ku mwana nkuko abivuga. Nabyaranye na Nzabarimana Budara, hanyuma maze kubyara ngira ubuzima bubi cyane ku buryo kurera umwana ntago byari binyoroheye. Abudara ntiyigeze akora inshingano zo kumfasha kurera umwana nka papa w'umwana, kuva ntwite kugeza nanamubyara na nyuma yaho yo kumubyara nta kintu na kimwe yigeze amfasha. Hanyuma nyuma yaho umwana aza kundwarana, mbona ko agiye kumfiraho kandi nta bushobozi nari mfite. Nari ndi mu buzima bubi cyane, imibereho yari mibi, sinagiraga homba, sinagiraga icyo nkora cyanyinjiriza. Icyo gihe nacuruzaga agataro, ngo wemeze nabi pe. Ubwo buzima nabayemo umwana ntago twari tubayeho neza, no kubwirwa no kuburara twarabwirirwaga tukaburara. Noneho nza gufata icyemezo cyo kuvuga inti aho kugira ngo umwana wanjye ampfireho kandi nzi ko afite iwabo hifashije, mfata umwanzuro wo kumumushyira, mujyana muri ubwo buryo ngira ngo wenda nanabibona wenda aranamunsubiza, wenda agire n'ikintu azajya amfasha. Aho kugira ngo amunsubize, wa mwana yahise koko amufata ahita amuhindura n'amazina. Kugeza ubu sinzi n'uko umwana yitwa. Yahise amuhindura amazina, njya yanjye nari naramwise
birangirika ntibyakunda gye nari naramwise nzabona imana John Kelly intandaro no kugira gusa ngo umwana tutazongera kubonana nicyo yabikoreye rimwe numva ngo yiga ibugande ubundi nkumva ngo yiga naho yiga simpaza ubamaze kugeza imyaka 17 ntanzi nange simuzi Uwanyirigira akomeza avuga ko ubwo yaregeraga kugira uburenganzira ku mwana ngo yaje gushyirwaho amakosa ari we ngo bityo ubusabe bwe ntibwumvikana. Dosiye yavugaga ko umwana namwishe, indi dosiye ikaza ivuga ngo umwana naramutaye, indi dosiye ikaza ivuga ngo umwana naramukubise ngo bimuviramo kubura burundu. Nari mfite dosiye zigera muri eshatu nange ntazi. Nge nasaga nk'aho ubwanjye nge nawe tuburana, mburana n'amafaranga kuko nta n'agaciro nge bampaga. Noneho byakwiyongeye akavuga ko umwana namumujugunye we yavugaga ko namumujugunyeye yageze naho tugitangira avuga ko nta hwantanze ariko nza kwibuka ko nigeze kumuregera urukiko rwa gisozi njya kumusaba indezo avuga ko nta atanteye inda mubeshyera umwana nta uwo mwana atari uwe naho twaburaniye yo ndimo mwaka indezo umwana nkimufite nyuma yaho niho naje gufata icyo cyemezo cyo kumumuha yari yarahakanye kumubeshyera inda atariye umwana ataruwe yewe n'abacamanza bakamaze tese ku mwana tureba musa ngo abantu basa ntacyo bapfana urebye mu by'ukuri yari yaranyihakanye ndasaba imiryango ifite uburenganzira bw'abana na leta y'ubwayo ndabizi ko bajya babikora bakampuza n'umwana wanjye akamenya nanjye nkamumenya n'ukuri akagira uburenganzira ku babyeyi bombi naho njye ataza ngo tubane ariko byibuze akabazi ko byibuze mpari ari umwana yabujijwe uburenganzira bwo kumenya yewe nanjye nabujijwe uburenganzira bwo kumenyana nawe icyo nifuza rero ni uko byibuze umwana yamenye wasanga banamubwira wenda ko nanapfuye cyangwa se hari ukundi nitwaye na ibyo byose ntago byabura ngicyo nifuza ni ukumenyana n'umwana akagira uburenganzira bwo kumenya ko ndi mama we nanjye nkagira uburenganzira bwo kumenya ko umwana ari uwanjye ku ruhande rw'ivugwa muri iyi nkuru ko yabyaranye na Wanyirigira Nzabarimana Abdara arabihakana ko nta sano afitanye n'uyu mugore ntabwo nabyaranye nawe nta sano afitanye nawe sinagize nshakana nawe sinagize gute amwe twarashakanye ahubwo twashakanye nta mpamvu tuzanye ntawe twabyaranye ashobora kugaragariza umuntu ngo ni umwana ngo umwana n'uyu yitwa gutya umwana ndetse abigaragaza ikimenyetso kigaragaza ko yari afite uwo mwana noneho nawe ikibazo ubwe ntashobora kubyisobanurira niba bavuga ngo yari afite umwana wenda akamuta n'ubugeni ntavuga aho yamutaye ntavuga aho yamuhaye ntavuga aho yabyaranye nawe ntaki ahubwo akiyunguza akumva agomba guhindura umuntu uhake agakekakeka umuntu akabivuga akamubaza ati mbwira uwabikubwiye ayo makuru wayaguhaye ntabwo afite ashobora kuvuga ntavuga umuntu mwararyamanye urumva mbese n'ibintu biriya byo kuba bishakisha gusa kuko icyo gihe yaregaga icyo gihe turi no kuri polisi twabonye n'abandi bantu bandi yari yagiye ateka imitwe avuga ko babyaranye we aranabimenyereye kuko ni ibintu amenyereye hari nk'abantu babiri cyangwa batatu numvaga bari kubivuga umuyobozi mu mpuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu mu Rwanda Clado Evariste mu Rwanda Shyaka avuga ko uyu mugore yaregera urukiko kandi rugategeka kugaragaza uwo mwana bagapimisha ibimenyetso bya gihanga bigaragaza isano iri hagati yabo no kujya mu rukiko hanyuma byagera mu rukiko urukiko rugategeka ko bapima DNA bumvikana ko mu rukiko umugabo azaba ahakana ko uwo mwana atamujyananye n'uwo mugore yabihakana rero byemezwa n'uko urukiko rupima DNA twamara gupima DNA rero rukemeza ko uwo mwana bamubyaranye koko none urukiko karirwo pronounce rugategeka yuko uwo mugore agomba kugira uburenganzira ku mwana wiwe ariko nta kindi kintu cyashoboka bitanyuze mu rukiko yakomeje avuga ko kandi yazegera Clado ikamufasha kumuhuza n'abanyamategeko bayo bakamufasha muri iki kibazo cye Javier Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali